nishimwe abakozi b'Imana mwe mudukurikiye kuri uyu murongo turabashuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Tugiye kwiganira ku ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekeri. Ariko umuhanuzi Ezekeri byari byo byose yari yarakijijwe, ariko yajyaga ahura n'ibibazo byinshi hanyuma ariko arabyihanganira. Aka kanya rero ndagira ngo wowe uteze amatwi ufashwe n'iri jambo, ariko ugira ahantu uva ugire n'ahandi ujya. Ijambo tugiye kwiga ni ry'umuhanuzi Ezekeri abera abandi ikimenyetso. Ijambo ry'Uwiteka ryongera kuzaho riti mwana w'umuntu, uturana n'ab'inzu y'abagome, bafite amaso yo kureba ntibabone, bafite amatwi yo kumva ntibumve, kuko ari ab'inzu y'abagome. Iri jambo murarisanga muri Ezekeri 12. Ngo nuko rero ngo weho mwana w'umuntu, ngo wegeranye ibintu byawe bibaga byo kwimukana, maze wimuke ku manywa bakureba. Uzimuke uve iwawe ujya ahandi bakureba. Ahari bizabatera gutekereza nubwo ari ab'inzu y'abagome. Amena. Ibiguhiga ni ubizi. Muri iyi minsi abantu muri iyi minsi ntabwo barimo kumvikana neza. Ariko ndagira ngo wowe ubashe kumva rino jambo, ugira ibyo wimukana uyu munsi, ugira ibyo ureka, ugira ibyo uvamo, wimuke nka Ezekeri. Ntabwo Ezekeri yimutse kubera yuko yagurishije isambu, ntabwo Ezekeri yimutse kubera ko yagurishije inzu, ahubwo Ezekeri yimuye ibyo mu mutima we, yimuka ku mugaragaro bose babireba, arakizwa, akizwa neza, ava mu gihugu yari arimo kibi cyane, arangijwe igihugu cyari igihugu cy'abanyanzoga, cyari cy'abasambanyi, cyari inzangano, cyari abantu batajya bababarira. Ndagira ngo nawe aka kanya wimuke uve muri kiriya gihugu, kuko ntabwo ari cyiza. Nuko Ezekeri arimuka abera abandi ikimenyetso. Ariko akimara kwimuka, abari baza kugira ikibazo cy'uko yimutse, bibaza impamvu yimutse. Kandi ngo uzasohore ibintu byawe ku manywa y'ihangu bakureba, ibintu byikorere ku rutugu bakureba. Wimuke ku manywa y'ihangu bakureba, nawe uzasohoke nimugoroba bakureba, nk'abagarutse baciwe biciye icyuho bakureba. Uba ari cyo umenesherezamo, maze uzabishyire ku rutugu rwawe bakuruzi, ubijyane hatabona, uzitwikire mu maso, kugira ngo utareba igihugu, kuko nagushyiriyeho kubera inzu y'Abisirayeli ikimenyetso. Nuko nkora uko ntegetswe, ibintu byanjye mbisohora ku manywa nk'ibyimukanwa, maze ku gicamunsi cy'icyuho mu nkike ubwanjye mbisohora hatabona, mbishyira ku rutugu bandeba. Haleluya! Uyu munsi wimuke uve mu byo wari urimo, ntabwo byari bishimishije Imana. Hari ukuntu buriya amen, Imana ijya kuzirika ikiziriko kigufiya, yarangiza ikakwiyegereza, haba hari impamvu. Iyi Imana iragushaka kugukoresha ngo ube umukozi wayo. Imuka rero ubere abandi ikimenyetso, uve muri izo nzangano, uve muri ubwo bugambanyi, uve muri ubwo burara, uve muri ibyo byose urimo, Uwiteka kugirire neza. Nuko Ezekeri arimuka. Ngo bukeye bwa ijambo ry'Uwiteka rimuzaho riti mwana w'umuntu, mbese ab'inzu ya Isirayeli na ya nzu y'aba bagome ntibakubaje bati urakora ibiki? Haleluya! Bashaka kukubaza bati kuki wavuye bubusa? Uriya muntu baraje bakwigireho uyu munsi. Aba mwankwanaga, wabyukaga wicaye ku muryango w'umuturanyi, umubwira amagambo adasobanutse, umubuza kwitekera, umubuza kubaka. Ariko uyu munsi kubera ko wimutse, Imana irambwiye ngo ije kukugirira neza. Ngo basubize iti umwami w'Iteka aravuga ngo ubwo buhanuzi buhanurirwa umwami uri Yerusalemu n'ab'inzu ya Isirayeli bahari bose, uvuga uti mbabereye ikimenyetso. Uyu munsi ubera inzu ya bantu bafite amaso yo kureba ntibabone, bafite amatwi yo kumva ikimenyetso, kuko Imana ikugiriye neza. Imana igukuye mu byaha urimo. Imana ndagira ngo wowe unyumva wumvire ijambo, upfukame aho uri, kuko Imana irambwiye ngo babarire, kandi Imana irambwiye ngo ije kukugira neza, kuko ntiwaryamaga ntiwasinziraga kubw'ibitekerezo byinshi wari ufite. Ariko upfukame aho uri, nkurambikeho ibiganza ngusengere, Imana ikugirire neza.
ndagushimye Uwiteka kuko uri umukozi w'umuhanga. Oya abantu barapfukamye databuja bari bafite imitwaro iremereye, bararebye babona baciwe n'urubanza, bakoze bibi, bagiye mu bintu bitandukanye, bakoze ibidakwiriye gukorwa, bakoze ibiteye isoni, ariko barakwemereye aka kanya kugira ngo ubagirire neza. Ni mu izina ryawe Yesu, amen.